nanjye nari umuntu mubi cyane ariko igihe cyarageze njya mu rusengero rw'Imana kandi ndafashwa ndihana nari umuntu mubi rwose nari umusinzi nari umusambanyi nari umuntu mubi pe ariko Imana yangiriye ubuntu ni umuhamya wo kubivuga ko Imana yangiriye ubuntu yaranyishije niyo mpamvu rero nananyubakiye mu by'ukuri nubwo nashatse n'umugabo nashatse rero kugira ngo nyine business ariko nimara kubana bitegendera ariko maze kumva ijambo ry'Imana mba n'umuryango w'abadamu bita Mother's Union nyibamo twari twoyiza amezi atatu none nca bugufi n'umugabo arabibona pe arabibona avuga ati koko warakijwe ndabibonye barakwigisha ati umugabo wawe arashatse uwo ari niwe mugabo wawe nta wundi muntu uzakubera umugabo ubwo nahise numva umugabo nyamukunze ndabikuba inshuro nyinshi nawe arabibona twongeye kubasuhuza reka tutangire tuganira na bantu turi kumwe nk'uko muri kubabona ariko ibyinshi baraza kubyivugira nitwa nirenganya Jean Dodie abanze ku izina rya Gasongo bagitene wa gure veneranda ariko cyane cyane banze ku izina rya suite turi mu bihe bya corona ibihe mwabibonye mute mwebwe ku ruhande rwanyu Jean Dodie nyine nuko nguko bibona nyine covid yatumye abantu bose baba bashomeri bibaho n'akazi bagira n'abari bagafite ndakeka bamwe kararangiye suite mwebwe mwabibonye mute mwebwe iyi corona wayibonye ute ni iki watangaza covid yadushubije inyuma mu byo twabashaga gushakishiriza muri ko twasubiye inyuma cyane na byo twakoraga bya ntago bikigenda twa byaratuyobeye muri make tukira aho ubundi ubusanzwe mbere ya corona mwakoraga iki byari bihagaze bite nagira ngo mubwire abantu badukurikiye muri makeya Gasongo mbere ya corona ubundi mwakoraga iki bihagaze gute mbere ya corona nge nari nakoraga kuri zira modoka zijya hanze corona rero itangiye modoka ari abakire barazisubiza bazijyana ubu ngubu nda umushomeri n'akazi mfite hangane komera hanyuma suite wowe ubusanzwe mbere ya corona wakoraga iki mbere ya corona hari ikiganiro nigeze gutanga mbasha kubonamo igishoro gikeya ndagikoresha ndangura utuntu wajya ncuruza ariko kuri ubu nyine kubera ko corona yaje nyine ubwo icyo gishoro icyo nagumye njyamo nyine ubwo nyine nuko kirarangira ndagira ngo mutubwire Gasongo mwatubwira amakuru gacya ku makuru y'urukundo rwanyu ubundi iyo ukunze umuntu ushobora kuvuga uti wenda uyu namukundiye kimwe bibiri bitatu ni ikihe kintu kimwe cyangwa bibiri wamukundiye namukundiye yuko twarahuye turamenyana tumaze kumenyana biba ngombwa ko dukundana kandi noneho twaranakoranaga ahantu hamwe na hamwe biba ngombwa yuko dukundana biba ngombwa yuko dushakana kubera muwezi y'Imana nyine turabana dukoresha ubukwe turasezerana imbere y'Imana byose turabikora ni byiza cyane suite yaje rera gusaba urukundo ubundi niki cyatumye umwemerera nene naramwe byabanje kunanirana ariko igihe cyarageze mbona ko nta bundi buryo kandi nabonaga ko nkunda ubwo nanjye nifasha agapira hasi nanjye ndamukunda ko tujye dupanga nyine ibintu byo kubara dutangira wowe wamukunze kubera yuko nawe yagukunze nabonaga nyine ankunda nyine kandi mbona nta bundi buryo nanjye ndamukunda ndabona mutishimye ni kubera iki turishimye nyine ni bwa buzima nyine tuba dutekerezaho ariko turishimye pe nta kibazo dufite turakundana yarankunze nshaka kumunaniza hagati y'imyaka nk'itatu ubwo nyuma y'imyaka itatu nahise mfata icyemezo ndamukunda mwari mutubwiye ngo ikibazo cy'urubyaro ubundi haciye kingana iki mubanye Gasongo haciyemo ndumva uyu mwaka sugiye kuba wa kabiri wa gatatu tumaze imyaka itatu muhumure Imana izabaha urubyaro kandi urumva nta gihe kinini giciyeho kandi nta
turizera ko tudashidikanya rwose Imana izabikora kandi n'ubu ngubu tuba turimo kwiha icyizere cyane. Buryerega nta n'ikintu na kimwe gishobora kunanira Imana kuko n'ubuzima dufite nibwo yabuduhaye. Hari abana nabonye hano bari abana naba nabo murera nabo turera umwe n'uwacu undi ni wa undi uramubere nyirasenge umwe n'uwawe Nao, najya ngo rero tuganire dukomeza tuganira. Ubundi mu buzima bwanyu bwa buri munsi ni izihe mbogamizi mujya muhura nazo mukavuga uti iyi mbogamizi ndabona ari hatari mwatubwira niba zihari. Mbogamizi duhura nayo cyane cyane ni ukwishyura inzu ahantu tuba kwishyura rwose inzu babitugoye ariko nyine ku nukura no gusenga no kuba tubana n'abantu hari igihe nyine umuntu umubwira ikibazo ufite ukavuga uti ndabura yangaya ku nzu bimeze gutya na gutya wenda ukabona hari ikintu agufashije ariko imbogamizi cyane cyane ni ukwishyura inzu tubamo. Ubundi inzu muyishyura ngare tushyumbi 40 Gasongo twari turimo kuvuga ku mbogamizi izi mbogamizi iyi mbogamizi mubasha kuyicamo gute nk'umugabo ubasha gukemura iki kibazo gute ikibazo imbogamizi duhura nazo uretse ko wenda nta kazi nyine umuntu abafite ariko iyo nka mbere umuntu akibasha nko kugenda akaba yatarasa akaba akabona bibiri akabona icyo gihumbi ugira ukuntu umuntu yabona ukuntu umuntu akijera ukaba wabasha kwishyura inzu ubundi urabona nk'ubwo dufite abana babiri kuvuga ngo urabona 40,000 byo kwishyura inzu bishyura mitiweli urumva ni mitiweli na mitiweli na muri make nishyura mitiweli y'abantu batanu noneho kugira ngo ubone mitiweli y'abantu batanu ubone wishyura inzu nk'ubu bagiye ubungiye kujya muri ekonomi yo gushaka uburyo umwana abana basubira ku ishuri ejo bundi baradukomore numva ngo abana ejo bundi bazajya ku ishuri ubungiye guhangana n'icyo kibazo rero nuko itabaza inshuti n'abavandimwe bakaribwa ku buryo kibasubira ku ishuri nkakomeza nkangana n'ibibazo by'inzu ariko bagiye ku ishuri birumvikana kandi n'ukuri abakunzi namwe bahumura wishyura YouTube channel cyangwa YouTube TV namwe murumva ko uwashobora icyo yabafasha birumvikana yakorera uwo mugisha hanyuma reka mbabaze ikindi kibazo tugarutse ku rukundo rwanyu kigaragara murakundanye n'izi ndangagaciro mugenderaho nirihe banga mukoresha kugira ngo mube mumeranye neza gutya gusa nago nubwo turakundana pe nubwo ntazibana zidakomanya amahembe hari igihe nyine hari igihe byivanga ariko okay ukanya tugahita tubikavaringa tukongera tugakundana kwako mpamvu dukundana nuko twese turi abantu Imana yaremye kimwe ubwo rero duhe twumva ko nana kuba tubana na muntu wijenana n'undi ubwo tugomba nyine kumva ko tugomba gukundana kuko twese turemye umuntu muravuga ati wowe ndushiki ndushikana na n'umwe urusha undi umuntu ikintu twese acaha nkacaha tugashakisha ntayo kwa ngo mfite akazi kahambaye cyangwa se ngo afite akazi gahambaye wenda ngo aranduta cyangwa ngo ajye gushaka aba twese turi kuri nevimwe aracagashaka karakobona bibiranye agacagara akora buri gihumbi ubwo nyine tukarya tukishyura n'inzu nyine n'ubwo buryo tubayemo ariko ni ukuri ibintu byo kwishyura inzu biba bitugoye gusa nk'umuntu ukurikira kino kiganiro agize uburyo avuga ati bari abantu kuko bakundana kugira ngo babone ndenga amasazi yabo basazira nka hehe baba he twakora iki kugira ngo tubashakire babe nk'ahantu bagomba gusazira gusa n'ikifuzo nge nsengera Imana ubukode burangura pe ubundi bashije kwihangana byose birashoboka kimwe nk'uko agenda mvuga ari ntago nziheba hari igihe nzabona akazi gahambaye ariko nkarwana nuko nabona aho tuba nibwo buzima mba nishakira nkavuga ari nimara kugiye aho abana barara nta muntu nkomangira ku mu gitondo ku rugi ngo nyishyura ngo biki nta kindi byose bizaba byabonetse kandi byose mbikesha Imana hari igihe nzabona akazi mbonye akazi icyo narwana cyo ni ugushaka aho abana nabashyira bakaba baryamye
naho ubuzima busanzwe iyo ubonye icyo gihumbi cyo kurya bakarya nta kibazo babona ibyo biri bakarya nta kibazo hari igihe njya mbura nabagira neza nkajya kumva nkumva aramamagaye ariko ko twebwe tubora mu buzima butugoye tugufasha iki nkajya kubona ngo banambwiye ati nsangana ngo agafuka ka kawunga ndakambwiye ati nsangana ngo agafuka k'umuceri tukiberaho gutyo iyo urumva nyine iyo umuvandimwe akwibutse gutyo ukagenda ukazana ku gafuka abana bakakarya iyo minsi ibiri ibonye cya ni koko akundi gufashanya nyine ngahita mbona cya gihumbi ko gifite agaciro ukwezi kwa nyirinzu kukagera nta kibazo dufitanye nkiberaho muri ubwo buzima kubera ko urabona ko akazi karahagaze karapfuye noneho nizijya mu ntara zabaye zihagaze wenda hari ukuntu umuntu yagiraga gutya akavuga ati ese uri he ngo uzudufashe akazi akanaka akaba yagukubita ako karaka ukagakura umunsi umwe ukakora ibyo bitatu niba mu rugo hari agaceri ubwo bya bitatu urabigira reserve ubisaving ahantu uvuga ati ukwezi ni kuzura wenda bya bihumbi mirongo ine by'abandi bizaba byabonetse ukabona nta kindi kibazo nta yindi mbogamizi uhuye nayo ariko nk'ubu nyine nta kazi nta kuva mu rugo ngo ugiye gupagasa ubuzima nyine buragenda gake ubuzima buragenda gake cyane bishoboka ni iyihe nama mwagira imiryango yubatse cyangwa se abantu bashatse ni iyihe nama mwabagira suwite nama twagira abantu bubatse cyambere ni urukundo buriyo harimo urukundo n'ikibazo kije mumenya uburyo mukihanganirana kuko n'ubundi uramutse uteye hejuru n'undi uko byagenda kose nta rukundo umwe adaciye bugufi n'undi urugo rurasenyuka ikizima cyambere ni urukundo njya nibuka pasiteri wacu uri kutwigisha ati asezeranya abagenda akavuga ati natwe kwa pasiteri intambara ntizibura kuza ariko iyo zije urasenga zigahoje ikintu cya mbere buryo harimo imana iyo harimo imana urukundo ruraboneka mu rugo ni ukuri pe ubwo niko kuri iyo mukundana byose birashoboka na pasiteri agiye kubasezeranya mbere na mbere nababwira ati niba wumva utazashobora guca bugufi ngo ucishe makeya mu rugo rwawe induru zazamuka nawe ukazamuka udacishije bugufi ngo usenge imana ntabwo urugo warwubaka ngo bivemo ikintu cya mbere ni ubwumvikane ubwumvikane hagati y'umwashakanye niba uzi ko mutazumvikana reka twekwereba tubasezeranya pasiteri abanza akabikubwira aho kugira ngo ejo n'ejo bundi mugore abantu imanza zujye zihora mu rugo rwawe urasenga cyane bikavamo ukabyihorera ukabitura imana hanyuma ni iyihe nama mwagira urubyiruko suwite nama njye nama nagira urubyiruko ni uko basenga imana kuko imana niyo mugenga ibintu byose ni ukuri umuntu yari afite kwizera byose birashoboka urubyiruko rw'iki gihe nubwo rwinshi rwiyandaritse ariko ni ukuri baramutse bagiye mu mana bagasenga bakajya bagera ahantu hari insengero zibashije gukingura bakabasha kumva ijambo ry'imana imana yabatabara nanjye nari umuntu mubi cyane ariko igihe cyarageze njya mu rusengero rw'imana kandi ndafashwa ndihana nari umuntu mubi rwose nari umusinzi nari umusambanyi nari umuntu mubi pe ariko imana yangiriye ubuntu ni umuhamya wo kubivuga ko imana yangiriye ubuntu yarankijije niyo mpamvu rero nanyubakiye mu by'ukuri nubwo nashatse n'umugabo nashatse rero kugira ngo nyine bizinesi ariko nimara kubana n'ibitegendera ariko maze kumva ijambo ry'imana mba n'umuryango w'abadamu bita Mother's Union nyibamo twarize amezi atatu noneho nca bugufi n'umugabo arabibona pe arabibona avuga ati koko warakijijwe ndabibonye barakwigisha ati umugabo wawe arashatse uwo ari ni we mugabo wawe nta wundi muntu uzakubera umugabo ubwo nahise numva umugabo nyamukunze ndabikuba inshuro nyinshi nawe arabibona ubwo rero njyewe gusa ikintu nashyize rwabo rw'abakobwa rw'abahungu ikintu cya mbere ni ugusenga imana iratabara imana ikura umuntu ahantu habi kandi ikamukorera ibikomeye iyo ureba umuntu n'akazi akaba mu mujyi wa kigali akabasha kurya akabasha kwambara tugaca hariya mu nzu akavuga ati ko mwana bariya abantu barakundana ariko mwana bariya abantu ni abakire gusa kuba ukize ni ukuba ufite imana nyine urumva ngenda gerageza ndasenga kandi imana izashyigikira imana iguha umugisha kandi ni ukuri iragushyigikira imana izashyigikira nanjye mfite ibyiringiro bizima imana izashyigikira nakomeza tubisengera imana Gasongo wowe ni iyihe nama wagira urubyiruko inama narugira ni ukukurikira abakuru bakarugira inama
bakicisha bugufi ya ntibiyandarike imbere y'Imana nta kinanira Imana byose bikazagenda bigenda neza bigashoboka. Mu kiganiro kigufi tugiranye uwabahuza reka mbaze Sweety ugira amahirwe ugahura na Perezida wa Repubulika niki wamubwira ibintu bibiri wamubwira ni ibihe ahubwo kereka wenda nk'ubu wamwati genda ujye ku presidency baguha uburenganzira ubashe kwigererayo cyangwa ugere ku mudamu ikintu cyambe ngiye nabaje ku Perezida wa Repubulika aho naba ndi hose n'inama y'abagiyemo nabwo na musaba ngiye ahantu ho kuba nk'uko yagiye gutuza abantu Norvege nk'uko yagiye gutuza n'abaganda rwose nange ndashaka inzu yo kuba mu nyakuba niyo n'icyo ngiye n'icyo jambo navuga rwose imbere nta bundi buryo nta bundi ufite ahantu ho kuba i Kigali ubundi buzima bwose buba bworoshye kuri wowe ngiye ryo n'iryo jambo nabasha kumubwira rwose Gasongo wowe waguhuza n'umukuru w'igihugu nayahima niki nubuhe butumwa bamubwira cyangwa niki wamubwira ikintu namubwira cya mbere icyo umudamu wanjye akubwiye nicyo nanjye ni ukumusaba icumbi gusa nk'uko wamagani yagiye gutuza abandi natwe akavuga ati murebe ukuntu niba ubundi buzima bwabasha kuborohera mubonye aho kuba nta kibazo icumbi niryo twamusaba nta kindi naho ubundi buzima bwose bugora ntabwo bugoye urebye none twebwe abantu bameze gutya banafite ubugufi bukabije ntabwo bajya benshi bajya bakunda guhura ngo babane abenshi baba bashaka umuntu muremure undi ntagashaka umuntu muremure ariko nk'umuntu w'umuyobozi w'umuriti people akaba arabonye twe twarahuje turi abariti people tugahuza niyo mpamvu abantu bajya bakunda no kutubwira ati wenda mu kutarimo kuba mwabyara wenda intanga zanyu zishobora kuba zidahura ngo zibe gusa ariko ni amagambo y'abantu tujya twumva urumva ntabwo turajya ku mudogiteri ukomeye ngo adusuzume arebe ko wenda bishobora kuba ariyo mpamvu bituma bidakunda ariko akavuga ati barabona ko bakunze bagakundana kandi bakagukunda ari bamwe twabakorera iki wenda akaturemera nk'ikintu runaka mbega se cyangwa se bakaduhamo n'iki wenda bumva babaremera ibintu se biremera umuntu uko biba ari byinshi urumva bahera ku byifuzo ni cya cyifuzo nyine kigamye kigumya kigaruka n'ibishoro byo gukora udushoboye gukora yewe nari mfite igishoro ariko cyashize muri iyi korona cyarashize dushoboye gukora nshoboye gutekereza nkareba icyo gukora naba nicaye ahantu hamwe nkarangura nkacuruza naba niciye mu bucuruzi nkarangura nkacuruza nshoboye gukora rwose urumva nuko cyangwa se akadushakira ibyo kwiga tukiga bibyara umwuga runaka twadoda twagira ibiki ibyo nabyo bibyara umwuga runaka avuga ati mujye mu ishuri mwe ririya mwiga umwuga mbishyurire hanyuma hirya ejo muziteza imbere ibyo nabyo byashoboka ubu kazi ko kumuhagarara kuri business ari gucuruza ati ndebe cyangwa se mfasha hagarara kuri ibyo hanze nanjye mbe ndi mu nzu gutyo ibintu nk'ibyo nyine nuko ariko njye akazi k'amasuku nkamazemo igihe kubera ko nakoze muri gare kandi nakoraga mu mabiro yo muri gare nakoraga ibintu by'amasuku kandi bimazemo igihe kirekire iyo nyine umuntu ashobora kuvuga ati uriya muntu wamuha akazi k'isuku buriya hari ahantu yahagera n'undi ukora akazi k'isuku amenye ko atajya agera kuri nevu nako ni nevu ya mbere ntabwo yajya ku kirahure cyayo nabwo ashaka ubundi buryo ubwo rero natwe nyabugenge n'ubugenge bwa nazo twakora urumva ubwo rero n'akazi turagasaba pe ntabwo ari ukuvuga ngo turashaka ubufasha gusa n'akazi turagasaba waba ufite akazi waba ufite ibishoro waba ufite gusa wenda tukibona mu mirimo runaka n'abo mu muhanda hagize n'abo bakora amasuku mu mihanda urabona ko turi mu muhanda tukibona mu kazi runaka byose ndumva nabibabwiye njye akazi kose nanjye nagakora business yose hari n'ufite akazi ko kwamamaza akavuga ati jyuza unyamamaze igikorwa runaka icyo ari cyo cyose nakora nanjye niki kiri ku mutima wumva wenda waba utatubwiye nsange rwose imana yanjye nta kintu numva navuze gusa nuko aho hagize umuntu ufite akazi yazama akazi yazamamagara turatanga amanimero yacu bazamagara urabona ko dutuye muri bice by'Iremera Godiyari urabona ko dutuye ku muhanda ntabwo bitugora kugenda urumva bose mbona ubushobozi bwo kuhagera nagenda nkakora akazi nkagaruka mwabwira abantu badukurikiye nimero yanyu ya telefone mukoresha niba yaba iri no kuri WhatsApp byaba ari akarusho
nje nkoresha zero kandi 82 23 35 75 ariko nkagindi ba kuri WhatsApp 072 20 323 iyo ngiba kuri WhatsApp Gasongo nimero yawe nimero yange iya yange ariko ntagiri kuri WhatsApp nta kibazo ni 078 054 16 53 078 016 54 53 murakoze cyane hari kindi umva ufite tatu giye kandi kano kamwe nubwo twadushije hari abantu benshi twagiye dutanga interview benshi bakagenda bakorwa n'inkuru ku mutima harababashe kudufasha ndabanza kubashimira nubwo wenda muri corona byabaye ko wenda mu byo bamfashijemo nagiye mbiryamo ndabashimiye hari nabandi bagendaga batubwa bati gutya na gutya ariko twagira ngo tubibutse n'ubu turacyabasaba ubufasha pe turacyari babandi turacyatuye hahandi ubwo nyine inkuru hagize uyikora ku mutima yakongera akatwibuka akadutekerezaho saa murakoze kudusura n'ukuri Imana ibahe umugisha murakoze cyane namwe kandi mwakoze kutwakira kandi twishimiye n'ukuri kuganira namwe